Niko Muyango bebe, ko nari nabonye abafana bawe batangiye kuvuga ngo ubyara undi mwana wa kabiri kuko Miguel yakuze, ariko nkaba mbona Satani ari kubyivangamo, biragenda gute? Okay. Ba sérieux nyine, uvuga ureke kwirya. Okay. Ni vuba nyine, iyo umwana akuze baramukurikiza. Uzagakurikiza se gute kandi mbona urugo rwasenyutse? Ariko ubwo uzajya kuyivumba. Tuzagakurikiza ka Miguel as soon as possible. Niko komye ko purizi, ngo mu ijoro ryakeye Kimenyi yakoze iki? Ijoro ryakeye Kimenyi Yves we yatangaje ko ari mu rukundo n'umugore wo muri Australia witwa Natasha Nana, ndetse bakaba bafitanye n'abana babiri b'impanga. Ikibazo ubaza rero ni ikihe? Ikibazo mbaza rero, mwebwe murabona Kimenyi Yves asimbuje neza ra, cyangwa tuganire? Kimevayo hano na ni ex wawe? By the way, she's not ex. She's your lover. Niko komye ko purizi, vaho hano, ngo wamenye nyina Kimenyi Yves ryari? Nakimenye kera ataragera muri APR. Mbega wowe uziranye na Kimenyi ataramenyana na Muyango. Abantu bose uzi bose baba baramenyanye bose, njyewe muzi abo bose atarabamenyana. So ubwo rero So reka rero, just kubera ko yavuze ako kantu, abantu bakagize ikintu kinini kinini kinini. Nese ibyo yamubajije ntiyamwemereye? Amuhakaniye, amubwira ko atari ntari ex we. Niko yavuze? Ko yavuze, yamubwiye ntabwo ari ex we. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. None se komye ko purizi, uremera ko nimba uri mu rukundo na Kimenyi Yves nk'uko yabivuze, mwa muri gukora ibigize icyaha? Nta cyaha ndimo ndakora. Urimo uragikora kuko aracyari umugabo w'undi mugore imbere y'amategeko. Imana yaravuze, Imana, njyewe abantu bamforora. Nitujya mu mategeko uraza kwisobanura kuko uri gukora ibigize icyaha, kurongora umugabo w'undi mugore. Njyewe hano kuri TikTok yanjye ngendera ku ijambo rivuga ngo nkunda unkunda, unshakisha azambona. Uwo gushakisha nkakubomora azakubona, nanjye ndagushaka ko nakubonye. Unshakisha umwete azambona. Wagiye. Nimba aranshakishije umwete akambona. Ngo Diane yanditse ngo iki? Ngo Diane aranditse ngo vuga ngo Kimenyi my husband. Kandi ubivuze. Ngo ahubwo se nta kuntu Kimenyi Yves yagira iki? Ahubwo se nta kuntu wampa 100,000 tukihera umwana? Niko kimiri, habara ryawe ibyo ari kubwira urabyumvise? Waye iki kweli? Yamenya amuhe. Kutari kuyamuha twese tureba, ugiye kuyamuhera he? Inbox. Ugiye kuyama inbox. Uwo muntu yanditse ngo iki? Ngaho na Kimenyi muhore mwishimye igihe cyose. Se DJ, buriya bintu bari kukuvuga wowe na Muyango nibyo? Ufite gasongo ikoze muri plastique, ufite ahantu mukora gakahita ngo ah. Kuri Muyango ni inshuti yanjye. Ikindi umuziho? Ni umwana mwiza. Shavugisha ukuri, uramubomora kandi mwese muhuje imiswagege. Ntagira iyo mico y'uburaya. None ko biri kuvuga ko urugo rwa Muyango na Kimenyi Yves ari wo rusenye kubera ukuntu Muyango ava mu kazi agahita ataha iwabo? Muyango amenya ibyo ava mu kazi agataha, kandi Imana ni ukuri, Imana yo mu ijuru izambabare. Hoya byemera, uramubomora ngo waguze inkoresho ya plastique ingana gutya. Ariko mugira amagambo we yaba batatu we. Jack, waguha amafaranga wakina role zo gusamba? Izo role nanjye nazikina burya, ariko unkinishe ndi gusomana nta kibazo, na bwombi iri kuba nta kibazo. Hoya ikibazo kirahari gahambira. Ndi kurira akantu ye baba nawe ngize amahirwe. Amahirwe yaye se ko ari umwaka? Ndi kutamira icyana cy'igisore sha kitigeze kinangora. Erega iyo filime tuvuga ni porno. Filime nayikina, ahubwo mumpe akazi. Ariko wacyohewe, ubu urabihamya neza ko wakina role z'ubusambanyi? Namaze kwinywera agacyayi, uri kumfata role nanyweye agacyayi n'akanyama natekeye umugabo, ubundi rwose kagakubitwa nkamuha umupuri, ye baba we, ntacyo naba mpombye pe. Ubwo se uramutse ubikoze ntibakwishyure byakumarira iki? Nakumva mu mutwe nduhutse byibura sha, niyo mafaranga bayihora niboneye njyewe umupuri nta kibazo. Niko akaraya kakana, ubu birashoboka ko ushobora gukenera nk'umugabo ukubomora ukamubura? Ya, birashoboka cyane, ariko ngiye mpita njya kumuhiga. Ubwo se umuhiga mu buhe buryo? Bambara nyine, nkajya kureba ahantu nyine mpagarara tumwe ku iseta. Aho ibirumbo by'abakobwa nkamwe mwananiranye mwicururiza? Yego. Ubwo rero bivuze ko nawe wicuruza? Ah, njye mba ngiye kuyishaka gusa. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa byiza cyane, kuraje kuraje. Limoni parankwi.